Nanze kubaha inka kuko ndabibona ko urwuri rwanyu ntabwo rurimo ubusa. Nanze kubaha imbwa kuko abenshi barayinyita. Nahisemo kubahereza inkoko nk'ikimenyetso cy'urukundo n'isezerano ryo kugira ngo mubane iteka n'umuhanzi w'umuraperi twemera, Riderman, yise Rusake. Ni muri urwo rwego rero nanjye nyikuzaniye. Ni ukuri rwose, ndabizi ukunda umurimo. Iyi ngiyi izajya igufasha ikuzindure mu gitondo. Arakoze. Ni ukuri kumuhisa. rwose. Hey. Kandi nawe Micky, simbibifurije, ariko haje nk'abashyitsi bagutunguye cyangwa se nawe ubona ibintu bitameze neza, ntuzicwe n'inzara uyibona. Ndabakunda cyane, urugo ruhire. Niwe muntu wa mbere utanze isaha akavuga ngo bazanayiriye. Oya, wumvise ukuntu navuze? Eh. Aravuze ngo simbibifurije, ngo ariko bibaye ngombwa ngo abashyitsi Oya. baje babatunguye. Nabonye n'abakobwa bafite amata akabasha inkanda. Nabonye n'abasore bafite ibituza, ndavuga ati ahangaha tugiye kuba turimo. Wabonyemo ba nyirabyano biniha ibirezi? Cyane. Wabonyemo abakobwa beza b'ibirongore? Ah, bamwe badakubita umushubi. Reka nsabe umuntu andebera umuntu begeranye, amuhobere, amubwire ngo hobe ikaze mu gitaramo cy'imihigo iwacu. Hanyuma bene Imana rero, urabizi iki gitaramo ni ngarukamwaka. Uyu muryango uratarama kandi ugahiga. Uyu muryango ntawabaye intati mu ntabati ugaragaramo. Uyu ni umuryango w'abesamihigo n'ikimenyimenyi. Uyu muryango ubamo abacanirwa uruti, abahabwa impotore, abahabwa imidende, babarirwa muri uyu muryango. Nta kigwari kigaragara muri uyu muryango. Data yantumye mu gitondo ngo nze kwerekeza mu masibo yose aturanye n'iwacu, ndebe yuko bimeze. Nsanga bose igitaramo ejo ngo bariteguye, inkoko niyo ngoma. Nkundira rero twakira amarembo atsura amariza, ibiganza biga bituze, atwakirira umushyitsi mwiza wamugendereye, natwe twumvire. Data yambwiye ati njya kumwakira, uwo nzajya nakira ahangaha nzajya mbanza musangiza ijambo. Ndavuga Rugira Rugaba Rurema, umwe waremye isi n'ijuru, maze data nawe agahita abona kwakira wa wundi, ngo Imana niyo byose. Rero tukiri hagati aho ngaho, ndagira ngo nongere ndebe yuko uko data yadutoje Imana ariko kiyibuka idusengera. Reka twese duhagaze twubaha Imana, tuyishimire ibigwi n'ibirindiro yaduhaye n'amagara mazima, tukaba tugeze uyu mwanya tugihumeka. Turagushimye Mana idukunda, tugushimiye urukundo rwawe rutangaje, izina ryawe nirihimbazwe. Abantu twese turi hano duciye bugufi mu mitima yacu, turagusaba kugira ngo duhe ibihe byiza. Twirukanye imbaraga zose z'umwanzi mu izina rya Yesu, duhe ibihe byiza. Iki gitaramo uko tucyanzitse kibe cyiza kugeza ku mucutso wacyo. Izimano riri bubonekemo ryezwe n'amaraso yawe. Abari hano twese tunejejwe n'amagara mazima waduhaye. Ubwo dutangiye uyu mwaka turi amahoro, dufite icyizere ko tuzawucutsa duhumeka umwuka w'abazima. Aya mashyi, izi mpundu, ni wowe tubituye, tugushimira ko uhorana amaturo, ugahorana impundu n'ibisingizo n'ibisigo, ku bwa Yesu Kirisiti umwami wacu, amen. Mbere y'uko mbasezeranya, nagira ngo mbaze Pacifique: ese koko imbere y'Imana n'imbere y'abantu uyu ni Asifiwe koko? Niwe wanjye. Yego, reka dukome amashyi. Nagira ngo mbaze na Asifiwe nawe atubwire koko uyu, ko twe iyo umuntu akiri umusore tumwita tonton, niba ari tonton Pacifique koko. Urabitubwira, mwitegereze neza, hanyuma nurangiza utubwire koko niba ari tonton Pacifique. Yego, niwe, nasabye Imana. Ah, ok, amashyi menshi rero. Njyewe agira neza Pacifique, nsezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo ko uyu mukobwa Jana Asifiwe ambera umugore, nanjye nkamubera umugabo, dushyingiranywe mu itorero imbere y'Imana. Nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana, nzamukunda, nzamutetesha, yaba ari muzima cyangwa arwaye, mu bukire cyangwa mu bukene. Mu byago no mu munezero nzakomeza kuba umwizerwa kuri we ntateshutse ku nshingano zanjye. Tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse gutwara itorero rye ryera. Amen. Komera Imana amashyi, amashyi menshi. Ararahiye imbere y'Imana n'imbere y'abantu, nk'uko twumvishije indahiro ya Pacifique promoteur harya. Ok, reka twumve Asifiwe. Njyewe mukobwa jana Asifiwe, nsezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo ko uyu agira neza Pacifique ambereye umugabo, nanjye nkamubera umugore, dushyingira mu itorero ry'imbere y'Imana. Nzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana. Nzagukunda, nzakubaha kandi nzakugandukira muri byose, waba uri muzima cyangwa urwaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago no mu munezero. Nzakomeza kuba umwizerwa ntateshutse ku nshingano zanjye. Tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse gutwara itorero rye. Amen. Reka dukomere Imana amashyi, amashyi menshi. Shyiraho mikoro neza, shyiraho mikoro neza. Marraine, fata. Jya hano. Ikintu cya mbere nakubwira, ndagukunda, uri igisobanuro kuri njye, niwe nifuzaga mu buzima, wampaye ubuzima bwa kabiri. Nzagukunda iteka ryose. Amashyi rwose, amashyi menshi. Yego rwose, iyo foto. Kirezi wanjye, uhaye umutima muri ubu buzima, nyampinga wanjye, kirezi wanjye, uhaye umutima muri ubu buzima, wazigamye ibyiyumviro byanjye ko ngukunda ukwawe, ko ari ibyo ukwiye n'ibidasanzwe. Uwavuze ubudasa ni wowe yavugaga, yasobanuraga, ntiyabeshe. Erega nanjye ndabibona, ndibuka rya jambo wambwiye turi kumwe, ko wanuze mu mutima wawe, nagira ngo nkubwire ko wahoze mu wanjye. Izere ko tuzabana burundu ye, nyampinga wanjye. Abadafite ishyari, duhuze ibiganza bibyara amashyi, tubakomera amashyi menshi cyane. Ongera umupromotinge. Ati ndagupromotinze, nitwa Aga. Maze Promoter. Meki. Hanyuma rero ubu mugabo ntago amuha rimwe. Oya. Arakomeza akamuha, akamuha. Akamuha mu gitondo, akamuha saa sita, akamuha ku mugoroba, akamuhata akamuha kugeza arwaye. ubwo avuga ngo ukumpa biranyuze. Ngo uguha aranaguha. Ariko Oh. nawe uciye akenge bene ima. Nubwo ntacyo nkamashije, ariko karaciye. Agaramubwiye ngo ngera umpe. Ongera, ongera. Ngo ngera umuhe, uko nuko tubakomera amashyi. Ba cameraman bakora akazi kabo ko kufotora beza nigora, kandi ino foto wayijyana kuri banki bakaguha inguzanyo rwose. Nuko bageni bahire rero, munkunde murebane mu maso. Nuko ariko nibankundira baze gusomana, ko gusomana kubi ni uk'ibinyabiziga. Nuko.